kamaze gutanga kandidatire ku mwanya w'umukuru w'umukandida wigenga kandidatire wayitekereje gutanga mu kwitanga ni politike yantugotiragamo kuva mu bwana ko nzashira kera gake nkese imihigo urumva kuba ntanze kandidatire yanjye ukaba yakiriwe na president wa komisa cyane ntabwo bintunguye ahubwo nsanze abanyamakuru bari mu mpuzamahanga muntegereze nk'uko nari narabibasabye ku isi yose urumva hano duteranye mukoze umuti reka isi yose imenye n'iki kijya mbere kuri komisiyo y'amatora headquarters komisiyo y'igihugu y'amatora mu biro bikuru byayo mu Rwanda hose East Africa na Afrika no ku isi yose barimo gukurikira igikorwa kiri kuba hano live abantu wenda bashaka kuvuga ngo ya makuru yabaye kera yabaye ryari ni ku itariki 29 z'ukwa gatanu 2024 uno munsi birumvikana urugero no gushaka kandidatire gushaka no gusinyira rwagenze gute rwari rukomeye cyane rwari agasozi karisimbi ariko uko byagenda kose imana ntacyo twayiburana kubera kwizera birarima kandi byose birashoboka muri iyi si iyo wizera imana kandi ukizerera mu kuri birumvikana urwo ruhita rubo rucabana byose birakunda wavuriwe indere gihe kitari gito cyangwa cya muganga kiba kibonye gute izo ntabwo byabaye imbogamizi kubera kiba kibazo kindera oye biriya byari bibazo bya politike ntabwo byari uburwayi oye batazaba benshi kuko nijye wiyumvaga uko niyumvaga icyo gihe nako nkimeze kano kanya batazaba benshi oya ntabwo byari zari impamvu za politike wazanye imikono y'abantu bangana myinshi cyane tubwire imibare baracyabarura muri komisiyo y'amatora niba bisoza baraza barafinda ubushize wari wagerageje n'ubundi gutanga kandidatire ntibyakunda ubu ngubu urumva ufite icyizere kingana iki muri aya matora agiye amatora agiye kuba icyizere mfite icyo kibazo ubaze ni cyiza cyane kingana 600% nk'uko nakabibahanuriye nakabibabwiye kuva kare kose inzitizi zabayeho ubushize urumva muri aya matora zidashobora kongera kukubaho oya ntizishaka kongera kumbaho kuko nazanye tinga y'ubwenge n'ubumenyi n'ubunararibonye bityo rero nka mwarimu mpuzamahanga ubwo nimba kiriya cyarakosowe ubu mfite no kuvuga mfite amanota yose yuzuye gereranya urugendo rw'ubushize bwo gushaka ibyangombwa n'ubwurunguru n'iki gihe by'icyo gihe kuko byari abantu ntibigisha politike batinya politike mu Rwanda abantu batinya no guhagarara ahantu cyangwa mu modoka baganira kuri politike kuko icyo gihe maze kuyizana nyigishije abantu mu Rwanda East Africa na Afrika no ku isi yose baze kuyimenya ubu abantu barayicara bakaganira kuri politike bakabona umunyapolitike ntibamubone nk'umuntu uze wenda afite ibye yafite inyungu za ubwo babona ko politiki ari inyungu rusange kuko nababwiye politiki no gutekereza cyane byimbitse biganisha mu kuvumbura ibisubizo by'ibibazo byugarije abantu cyangwa sosiyete ntoya cyangwa nini urumva rero politiki icyo gihe bayibonaga nk'ikirunga nk'ikibombe cyabahitana ariko ubu politiki bayibona neza urumva rero aho nanyuraga hose ngereranyije ubusize n'ubu politiki kuva nababwira ko ari igifute ubu barayikunze urugendo rumeze neza nanjye biranyorohera aho ngana narahatunganyije koko ubu manifesto yawe irimo ibiki ubushize wari wavuze ibintu byinshi ariko ntabwo wabashije kandidatire ntabashije kwemerwa ubu mu magambo make manifesto irimo ibiki ikubiyemo impamvu nziza nyinshi 200 zaziramburira abanyamakuru mu buryo burambuye iya mbere ni ukuzana perezidanse enye zikiyongera kwisanzweho mu majyaruguru nk'abashyiraho perezidanse ikemura ibibazo byaho batiriwe basiragira bazi Kigali mu majyepfo mbashirire hindi iburasirazuba mbashire perezidansi yindi n'iburengerazuba none icyo nicyo twita decentralization kwegereza abaturage serivisi za leta na immigration ni uko nzabikora nabo mbegereje none abashaka ibyangombwa kujya mu mahanga bajye babifatira mu ntara zabo mu turere twabo mu mirenge yabo urumva ngiye koroshya ibintu mu gihugu
mu buryo budasanzwe urumva ko nudusha umusaza w'umunyapolitiki mwiza w'amahoro umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu cyacu cya Repubulika y'u Rwanda ukwiriye kukiyobora koko abantu bakumva icyanga cya politiki nziza na politiki itogotera mu rutirigongo rw'umuntu akavuga kweri wabo iyi ni politiki umusaza barafinda Sekibo Fred azanye nziza cyane yikosora izakosora East Africa na Africanness yose ni ukuvuga impamvu mfite ni 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi izo mpamvu zazirambo urakoze cyane urakoze yego murakoze amahirwe masa umusaza barafinda eh murakoze cyane turabasuhuje mwese bose turabishimiye cyane abari mu mpunza mahanga turahasesekaye ni umusaza barafinda Sekibo Fred yabo hari kingenza hano muri headquarters za komisiyo y'igihugu y'amatora ukomeza tugenerale ye twagiye yabo arafinda uri fast lady Eh fast food eh umuro nakazi mukongwe kazi tudatuto turi he yebe tudatuto kono hatwaherekeje eh tubatuhaje tuha tuzande
Fotocopie carita d'angam. Icyemezo cy'amavuko ndiko umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari afite. Icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko kitarengeje amezi atandatu. Ikimenyetso kimuranga gishyirwa ku rupapuro rw'itora. Ilisiti y'abantu nibura 600 bashyigikiye kandidatire. Icyemezo cy'uko yagaragaje umutungo we igihe umukandida ari mu bagomba kumenyekanisha. Inyandiko y'ukuri. Icyemezo cyerekana ko umukandida yaretse ubundi bwenegihugu. Icyemezo cya muganga gitanzwe na muganga wemewe. Thank you.
icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko. Nakoze akanya gato gukora igikorwa cyo kubara imikono, ariko nk'uko bisanzwe twisobanurira n'abandi ntabwo turimo gusesengura, turabara gusa imibare azakorwa urashyiraho umukono, nanjye ndashyira ku mukono usigara kopi yose.